ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, mbahaye ikaze mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Hanyuma amahoro Imana itanga abe mu mitima yanyu. Mbibutse yuko turimo kwiga inyigisho ivuga ngo agaciro k'igiti kabonerwa he. Iki ni igice cyacu cya nyuma tugiye kuvugaho kuri iyi nyigisho. Reka tubanze dusenge hanyuma dukomeze. Data wa twese, turagushimiye kubw'ubuntu n'imbabazi zawe, urukundo udukunda rutagira akagero, uburyo utwitaho buri munsi, amagambo yawe meza ahumuriza imitima, atunga ubugingo, niyo twakuboneyeho bituma tutakuvaho umwami w'abami. Naho ubundi ibyari kudukora kure byari byinshi, ariko waradufasha uradukomeza, turinda kukuvaho kandi turinda gutera intambwe isubira inyuma, twuzuza imbaraga no gutinyuka no gukomeza urugendo nubwo byari bikomeye. None uyu mwanya tugiye gufata umwanya twumve, twige ijambo ryawe. Mwuka wera, muyobozi mwiza, ni wowe kudusobanurira no kwagurira ijambo mu mitima yacu kuruta uko nabikora, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yesu ashimwe. Ndabibutsa yuko turimo kwigana inyigisho ivuga ngo agaciro k'igiti kabonerwa he. Hanyuma mu nyigisho zacu zabanje twavuze iyo Bibiliya ivuze igiti ku muntu utabizi cyangwa ku muntu udafite amakuru ibishatse kuvuga iki. Twabonye ko Bibiliya ibishatse kuvuga igiti iyo ivuze ngo Bibiliya ibishatse kuvuga umuntu iyo ivuze igiti. Hanyuma twagiye tubibona urugero. Hari ijambo riri muri Yeremiya igice cya 17 umurongo wa 7 ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, wiringira Uwiteka akamubera ibyiringiro, ngo wazamera nk'igiti. Nashakaga kukumvisha ko iyo Bibiliya ivuze igiti ni ikigereranyo kiba gishushanya umuntu cyangwa kiba cyerekana umuntu. Hanyuma mu yandi magambo, ino nyigisho ngo agaciro k'igiti kabonerwa he, twabonye ari nko kuvuga nanone ngo agaciro k'umukristo kabonerwa he cyangwa kaboneka ryari. Hanyuma twakomeje tubona yuko agaciro k'igiti katabonerwa ahandi, katabonerwa ku mababi atoshye, katabonerwa ku burebure bw'igiti, katabonerwa ku mateka y'igiti, ahubwo agaciro kabonerwa ku mbuto cyera. Kabonerwa ku mbuto cyera nibyo bituma abantu bakimenya, bakamenya ko icyo gitari cyiza, abantu bakacyishimira, bagakunda imbuto zacyo, bakaba banagira ubushake bwo kugicirira. Iyo mvuze kugicirira ni ugushaka ukuntu babona ingemwe cyangwa imbuto kugira ngo nabo bagitere. Ariko twasanze mu gihe cyose igiti kitera imbuto ariko gifite ibyo bihamya n'ayo mateka, ntacyo biba bimaze. Na Yesu yagiye ku mutini nta kindi ashakaho, amababi yarayarebaga ngo ari kure, ariko yegereye hanyuma ngo asanga nta mbuto ziriho kandi arizo yashakaga. Hanyuma ntago tujya tubura gusuzumwa buri munsi ngo turebe niba koko ubukristo bwacu bushingiye ku kuri. Hanyuma uyu mwanya tugiye gukoresha igihe cyacu neza, hanyuma tuvuge ku kuntu za mbuto zaje kuri cya giti noneho zisarurwa. Hanyuma nari nabwiye ko hari iyindi principe cyangwa ihame mu kuba no gusarura ntavuze, ariryo noneho gusarura. Nabyita ko ariyo ntambwe ya nyuma, ariho ababibye baba banezerewe, ababibye baba bishimye. Mu ntambwe zabanje navuze ko kugira ngo haterwe imbuto ishyirwa mu butaka, hanyuma ariko iyo mbuto hakabaho icyitwa multiplication, mu kwera imbuto hakera nyinshi ugereranyije n'izabibwe. Hanyuma kandi twabonye ko uwo murima biba ari umutima, iyo mbuto ari ijambo ry'Imana yerera izindi mbuto muri twebwe. Ndabibutsa ko twabonye ko mu zindi Bibiliya batavuga imbuto z'umwuka wera, ahubwo bavuga imbuto y'umwuka wera arirwo rukundo. Ariko nubwo urukundo arirwo rubuto runini, ariko hagiye harimo n'utundi tubuto dutoya. Harimo ingeso nziza, harimo kwirinda, harimo na za mbuto zose z'umwuka wera. Hanyuma tugiye kureba rero za mbuto zabibwe zikikuba zikaba nyinshi ukuntu zisarurwa. Reka dusome ijambo ry'Imana riri buze kudufasha muri uyu mwanya, riri muri
ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 15 umurongo wa 16 haravuga ngo si mwe mwantoranyije ahubwo ari njye wabatoranyije kandi mbashyiriraho kugira ngo mugende mwere imbuto zanyu zigumeho kugira ngo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye akibahe. Yesu ashimwe. Hanyuma icyo tubonye muri iyi nyigisho cyangwa muri iki cyanditswe dusomye ni uko Yesu mbere na mbere yavuze ngo nabashyiriyeho, nabahamagariye kugira ngo mugende, numara kugenda mwere imbuto. Yesu ashimwe. Icyo Imana dushakaho ni uko twera imbuto hagati yacu nk'abizera, ariko cyane cyane mu batizera, twarangiza tukabagaragariza ubuzima bw'Imana iri muri twe, kuko Imana iyo iri muri twe, muri wowe cyangwa muri njye, ntago imikorere yayo yihishira, ntago kamere yayo yihishira, nta nubwo imbaraga zayo zihishira muri njye. Ibifashe initiative yo kunyigarurira, yo kumpindura kwa kundi abantu bari banzi kera simba ariko nkiri. Rero uwo murimo Imana yakoze niwo ishaka ko mbwira abantu bakamenya iyo Mana, kandi atari kubibabwira gusa ahubwo no mu buzima bwanjye bigaragara. Arabwira ngo mugende mwere imbuto, mugende mukiranuke, niko natwe yatubwiye tubikure muri rusange, tubishyire ku mwihariko, kuko iyo tugeze mu by'agakiza no mu by'uyu murimo biva mu kuba rusange ahubwo bikagaruka ku mutwe wanjye, bikagaruka ku giti cyanjye. Genda wera imbuto, njye nawe tugende twere imbuto, kandi ngo izo mbuto zigumeho. Ntabwo izo mbuto ari ukuzera mu gitondo gusa ngo saa sita wabivuyemo, ntabwo ari ukuzera saa sita gusa ngo ikigoroba wabivuyemo, ahubwo umwanditsi umubwiriza yabivuzeho, aravuga ngo ntukaruhure ukuboko kwawe kubiba imbuto, ngo nyanyagiza imbuto zawe ku mazi, ngo igihe nikigera uzazibona, ngo nimugoroba, mu gitondo na saa sita ntukaruhure ukuboko kwawe. Natwe rero ibyo tugaragariza abandi dukwiriye kubibagaragariza iteka. Hanyuma nari mbabwiye ku kintu cyitwa gusarurwa kw'imbuto. Twabonye ko iki giti kiri ku nzira. Ibi twabivuzeho tuvuga ko ari nk'uko Yesu yatuvuzeho nyuma y'uko tumaje guhindurirwa amateka, nyuma y'uko tumaje kuva muri wa mwijima. Yesu yatugereje nk'inzu yo ku mpinga y'umusozi itabasha kwihisha. Rero abantu benshi baduhanze amaso, batwitezeho ubuzima bw'Imana muri twe, batwitezeho imyitwarire myiza y'abantu bari muri Kristo Yesu. Hanyuma icyo nicyo kigereranyo cy'iby'ukuntu iki giti cyari kiri ku nzira. Ariko nanone iki giti kiba gikeneye gusarurwa. Iyo imbuto zajeho zirasarurwa. Hari imbuto ziba ziri hafi, umuntu akaba yazisarura ahagaze. Hari imbuto ziba ziri kure, umuntu akaba yazisaruza imijugujugu. Hanyuma ubu nubwo buryo bugiye butandukanye n'ubundi waba uzi bwo gusarura. Rero mu gihe cyose hagaragaye bya bihamya by'inyuma y'uko umuntu yaba ari umukristo, ntago abantu babura kumwegera baje kureba yuko hari imbuto bamukuraho. Ntago abantu babura kuza kumwegera bashaka yuko hari imyitwarire bamwitezeho nabo ishobora kubahindura, kubera yuko twabonye ko izi mbuto zisarurwa. Rero mu gusarurwa kwazo, abatizera nibo bakeneye kujya kuri izi mbuto cyane. Hanyuma izi mbuto zacu zijya zisarurwa ariko ntitubimenye. Umuntu ashobora kukwaka serivisi kandi areba uyifite, wowe ubwawe ukayimwima kandi areba uyifitiye ubushobozi. Burya wibutse ko abaje gusarura za mbuto yari akwitezeho nk'umukristo, ariko yarangiza akazikuburaho. Icyo gihe bizaba bigoranye ko uwo muntu ashobora gukizwa. Bizaba bigoranye mu gihe cyose umuntu azaba akijijwe mu gace runaka, ariko ubuhamya bwe bukaba butavugika, ubuhamya bwe bukaba atari buzima muri iyo karitsiye. Biragoranye ko ashobora kwegera uwo muntu kugira ngo abe yamuyobora mu nzira y'agakiza. Mbibutse ko Yesu yaduhamagariye kugenda no kwegera abantu no kubashakashaka ngo tubahuze nawe. Murabyibuka mu rwandiko rwandikiwe Abakorinto, niba ntibeshye, niho yavuze ngo natwe yaduhaye kuba umuhuza w'abantu bandi bataramumenya nawe. Rero dukwiye kuba abahuza beza,
tuzaba bahuza ryari mu gihe imbuto zacu zizaba ari nziza, hanyuma abantu batubona ngo bagahera ko bagahimbaza data wo mu ijuru. Si ibyo ngibyo gusa, ahubwo niba za mbuto baje kuzinsoromo bakazibona, niba za mbuto zanjye kuko zigaragara, ninjya kwegera umuntu ngira ngo muyobore mu nzira y'agakiza, ngira ngo mbwire ubutumwa bwiza, ntago azatinda kubyumva, nta nuko azabitekerezo cyane, kubera ko n'ubundi ari ubuzima bwanjye. Ariko bizagenda gute ninjya kubwira umuntu iby'ubutumwa bwiza ariko anziho ubuhamya butari bwiza? Mbese ari nkawe ugasoroma imbuto ku giti ugasanga zibishye, ni gute washaka gucirira icyo giti cyangwa washaka kugitera? Nawe wamaje gutakaza apeti mu gihe cyose wamenye ko imbuto zibiha. Ariko iyo wumvishe imbuto zibishye ugira ishyaka ukavuga ngo nanjye igiti ndagicira, nanjye igiti ndagitera kugira ngo nanjye nzajye imbuto zacyo. Nawe yaza mu rusengero, nawe yaza aho kugira ngo arebe aho wavomeye izo ngeso nziza, kugira ngo arebe aho wavomeye ubwo bupfura n'ubwo bunyangamugayo, cyane ko ari byo twitezweho mu batizera, kuba inyangamugayo, kugendera mu mucyo, kugira ubuhamya buzima. Hanyuma rero nje nawe dufatanije dukomeze twera imbuto, dukomeze tugende neza. Ntago tuzabona agaciro kubw'impano, kubw'ibindi bitangaza dukora, oya, ntabwo tuzabona agaciro kubw'uko tugaragara. Ntabwo igiti cyabonye agaciro cyangwa kigira agaciro kubw'amababi agaragara gifite atoshye, oya, kubw'amateka cyangwa n'igihe kimaze, oya, ahubwo imbuto zigaragara zerwa n'umukristo nizo zikurura abatizera bakabasha kumenya Imana. Mbese nge nawe twafatanya tukiyemeza, cyane ko icyo ari igikorwa umuntu adashobora gusengera ngo atagira icyo abikoraho ngo gikore. Oya, ni ikintu ariko gisaba kuba umuntu yabyiyemeje, yamara kubyiyemeza hanyuma agahitamo icyo gukora. Hanyuma nitumara kuvuga ngo ese bituruka hehe, ni ikintu umuntu yiyemeza, ntago ari ibintu biza nk'impanuka, ni ibintu wimenyereza, ni ubuzima ubamo, ni ibintu ukora bitarangira, kubera yuko uramutse ubisengeye ntubikore ntacyo byakorerwaho. Ariko ni imyitozo mu by'umwuka, ibyo umuntu yitoza, akitoza kugira urukundo biciye mu bikorwa Imana imuyobora, kandi muri urwo rukundo niho Imana imukuriza. Imana yanshyize ku isi, nawe yagushyize ku isi kugira ngo igutoze gukunda nk'uko ikunda. Ntago wari wagera kuri icyo kigero, ntago nari nagera kuri icyo kigero, ariko nge nawe twiyemeze kwera imbuto, twiyemeze kugenda nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza, twiyemeze kugenda nk'uko Umwami Yesu yabidushyiriyeho, ntidukore ikinyuranye ngo dukore icyo Yesu atatwitezeho. Isi iturebemo, imenye yuko natwe abakijijwe nta mbuto, nta ngeso nziza. Hanyuma dusenge, hanyuma Imana itubashije. Ariko nyuma y'iri sengero ugende, nanjye ngende, ugire guhindura abo mu rungano rwawe, abagukikije, abo ubona bose, ubahinduza imbuto, ubahinduza ubutumwa bwiza. Urakoze Data kubw'iyi nyigisho. Nsengeye uyu wese ufashe umwanzuro wo kugenda aho akorera, aho yiga, abo babana, abo baturanye, akahitamo kuberera imbuto kugira ngo babone guhinduka. Kandi Data, guhindura ni ukwawe, kandi Uwiteka, nsengeye nabo bakijijwe bakakumenya, ariko kwera imbuto, kugira ubuhamya buzima byananiye, imbaraga zawe zababaho, ukabamurikirisha umucyo wo mu maso hawe, bakabasha kubona, bakera imbuto, bakagaragaza ishusho yo kwera kwawe mu banyamahanga. Urakoze Yesu, icyubahiro cyose kikugarukire, ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye, amen.